wenda like wenda kantona cyangwa njyewe nkwiyereka gutya ariko wenda ugasanga nkora akazi k'ubukoordoniye abo mu koordinira ndamuzi mane ndabagira muri kati ndaba wabifata nta kibazo kibazo ngo mu koordinira shana mwemera yanjye ndondera inkweto maze ngamaka Legas TV turi kumwe usembite ni kapo niki okay ni kumwe na Cantona ni kumwe na Salon buri muntu wese ajye kwitroducing himself kugira ngo mwumvishe abantu ko tutari kumwe na boyfriend ndetse na girlfriend what's up my people nitwa Sharon Higa nkaba ndi umuvandimwe wa Cantona Cantona yo yeah Sharon is Sharon's sister Yeah. Then, hanyuma noneho Sharon turamumenye and then nanjye nitwa DJ Pyfo, ndumu DJ, yeah. DJ since 2015. Yeah. Then Mr. Cantona, aka Mr. Cantona. AKA Mr. Cantona. Cantona no Cantonas. Cantona no rimushaka. Ariko Cantona ni igifaransa. En français. Sharon ni Sharon ni Sharon? Hari abantu ujya muri Instagram abashinwa witwa Sharon wasanga mu cyongereza basanga byose ari kimwe Sharon si ngiye kugusaba ugiye kugira gutya intoki zawe barebe amabara ufite ku ntoki ku nzara n'iki n'iki ku ntoki yeah it's a vibe no se nizuhorana cyangwa biterwa turabona twanashaje ejo nzajya mu isa nuko nabuze umwanya ariko nibi turi mu kazi yako okay aha reka dute duhera kuri Intore Entertainment All Accesses budget yawe cyangwa se umwanya uri kujuwa muri aka kanya no ako se icyongereza wize cyara All Access muri make ndatembera ahantu hose nawe ahantu hose ushaka makujyana ahanjyana ariko umuntu wakuze nk'umu ibyatari none ubwo ndumuceze Uma, saka cyose cyose ndakupatiye. Cantona, ndi kubona Sharon afite badge ya All Accesses. And then wowe tuje muri Trapish concert and then wowe nka Cantona as DJ, as producer, as artist. Umwanya uri kujwa muri aka kanya. Abantu batagira ngo turi kwibeshya. Njye umwanya ndi kujwa no kwintertaining abantu. So na mfite set yanjye nk'umu DJ ndenza no kugira performance ya Cantona nakoranye na Kenny K-Shot iti ntabwo yabashije kuboneka kundi turi batatu so hopefully Cantona is a major hit so later tushobora kuza gusubira tukongera tukayatwika ariko Cantona hari abantu your sound your voices cyangwa se skills zawe wumvishije mu ndirimbo zawe umuntu akivugo ni one track yaba hit si kwica rimwe izindi zose cyangwa batekereje no ku zindi zizaza bategereza iki kubera ko voices zawe mpereye kuri njye mba numva ari iz'ubwenge cyane nk'umuntu w'umupapa as a DJ as a kinavuga nuko good thing take time so yeah Cantona ni project yafashe igihe kinini soze ko nindi zayikurikira nayo afata time ariko ni sometime between November na December so as I something better than Cantona means bayitegere umva hagati ya November na biteguye na December kabisa izi nitaboneka kandi kuri lega oya buretse hari ukuntu aba artist subiza aba artist nyine bagakuri mike ikintu nzi ku muvandimwe wanjye Pyfo yavuze ikintu asubundi mupfane muvandimwe brother brotherhood cyangwa se brother same umva ni blood ni blood ubundi ibintu byose ni hano mishi mu mutwe
ako shara ubundi we abantu baduheruka kubona update za wenda iyo utari ku updating abantu kuri IG muri buriya buryo ibindi bintu biba biguhugije sha urebye ndakora ndi umu social media influencing urebye ibintu byawe byose byerekana kandi nkunda gutembera njya guhura n'abantu sangira n'abantu inshuti zanjye kubaza akabazo kamatsiko umuhungu mukunda nayo umuhungu dukundana narugira ariko ni ukuvuga ngo uri single searching not searching uri andi single single only kantona mushiki wawe ibyo bintu nibwo ukibimenya cyangwa ari usanzwe mbizi nayo nsanzwe mbizi kubera iki ibonye umuraroga wapi ni uko hari icyo bita agaciro so Sharon ntago arabona umutipe uri kuri navuga iki se nyine like umudeserving yeah so umutipe naboneka rero umva tuzababwira batipe bose mwahuye nta n'umwe urabona ko you deserving to be her girlfriend wowa oya nari be free turi kuri platform social media nari bi ntago ari kuri RBH oya ndabizi njye nkunda kugira inshuti abantu bose turagenda nkunda kugira inshuti abantu bose ashaka ko turi inshuti wabaye urwo rukundo ndarufite urukundo bw'ubushuti ndoshye njye ndi kubaza urukundo ruri deep as ku buryo ushobora kuba fiance ntabwo biraza ko nibiza ndabyakira how many years ntabwo namenye imana impango y'imana Sharon yaryarya kuri Instagram nitwa Higa Sharon umuji amawumva ko ameze neza I'm searching I'm following and then ibintu byose kantona mushiki wawe mu bushobozi bumva cyangwa se n'ibintu bumva umwifuriza byiza ko ndanumvishe ntabwo muvugana kwa mama no kwa papa ariko muhuza akazi nk'ubu uyu mwanya uhuye n'iniga Sharoni iniga imeze fresh niki kintu wamukosti drinkinga kugira ngo sister wawe amutware ujye wicara usinzira ibituje ubwo uti Sharoni ntabwo yandaga umva umuntu wese watuma yishima tu biba bihagije kuko ishima mu rubyo nyine ibyishimo birahenze bro ibyishimo birahenze ibyishimo mvuganaga ari ukuvuga nyine kumwe ubona relationship ariko yari for the socials ariko mu mutima nyine yari ishaza so kwishima nyine ku buryo umuntu aba ari proud ya boyfriend we kantona mu hani wa muntu nyine uri proud ye uvuga ati ya ibintu byose nifuzaga mu muntu ndi kubibona muri uno mujamu so yeah that would be the guy kantona ukurikije uko akazi kari kugenda ka music kuri uyu mwanya nka as kantona umuntu wakoze hitmaker the one songs ariko abantu bategereje ko ibindi bintu bizaza bategereza ibi cyangwa what we deserve today hari projects nyinshi ziri kuza hari banza ubibutse kwanza indirimbo hari ubuntu ushobora kuba kantona bakibwira ariko bakubita akapera cyangwa se verse wakubise muri indirimbo ni kantona ni DJ Pyfo featuring AT and Kenny Keshat so DJ Pyfo ntabwo afite verse muri kantona so DJ niwe is the own yeah DJ Pyfo yakoze intro ari DJ Pyfo you know the vibes AT talk to me yeah and then I nama backups you know the whole song I back the song se ubona kantona nk'ibyo bintu wenda uretse kuba wajya kuri microphone ngo uririmbe kuri DJ cyangwa se someone like so kuhuza aba artist ugakora hitmaker wowe uba kugeza kuri uyu munsi n'abandi bantu batarabitinyuka ariko babiteganya ubu ngubu bimaze kugeza kuki cyangwa ubona bifite iki cyerekezo kandi kizima gishobora gufasha mu artist jump nagari business nago nakoze kantona as a business nakoze kantona kuko hari amajwi cyangwa se abantu baba bari gukora umuziki mwiza ariko badafite ijwi nyine rigera hanze so muri lockdown yari opportunity yo kumva music z'abahanzi ariko bafite abantu bakeya babumva ngiye gukora kantona kwari ukugira ngo ayo majwi noneho agere mu bantu benshi
bamenyekane kubera ko bafite impano kuko babigombwa bitewe n'umuziki mwiza wo bakora abantu bakeneye kubumva kandi dukoze kanto na byaragaragaye ko abo bantu nyine koko ayo majwi barakeneye iti ubu ngubu nyine niwe topic Kenny Keshad big topic yeah so yeah yari yo purpose so ntabwo umuntu akeneye kuza muri music ko nakoze kanto nikaba successful actually these are dreams that naho kanto niri twebwe ntabwo twa iyo vision ntabwo twa dufite natu yeah so rero ntabwo umuntu agomba kuza kuko ngo kanto nango yabaye hit gatoke payfungu barazwi so nanye nkeneye kubikora it's a passion so nizo idea kuzi correcting ntabwo bisaba kubyuka ngo uvuge ngo eh reka njye muri store na so ukeneye nyine kumenya ngo idea ufite ni iyihe cyo ni cya mbere icya kabiri umuntu ushobora kuyijyamo ikaba nk'uko mbishaka ninde gutyo gutyo ni gukora ikintu kikazaba ikintu kinini hanyuma marike ya marinette wambaye harya ni Balenciaga. Balenciaga. How much money? It's a gift. It's a Sharon. Ubungu. Okay, njereka ni here as Black B. Nchaka kugutereta nti kinagendera. Amutsindi. Kuki ushaka abantu banereta cyane aho urabishaka? So beautiful. Urashaka kunera urabizi katubwire umva no kuvuga ngo nakineneko ngiye nakwinene science oya urashaka kamugire birashoboga ha we be you be real to me unda on very free ndangabantu babeshya unda on nyine you know just live life n'umugabo wenda ugakundana no mutipe wenda like wenda katuna cyangwa njyewe nkwiyereka gutya ariko wenda ugasanga nkora akazi k'ubukoordoniye abo mukoordoniye ndamuzi imana ndabagira muri katiba wabifata nta kibazo kibazo ngo mukoordoniye ushaka namwemera yajya ndodera inkweto maze murakoze cyane